Nanone mbifurije kugira ibihe byiza ndetse ndabashimiye cyane kuba mukomeje kubana natwe. Ni iby'igiciro gikomeye cyane kuba mukomeje gukurikiriza inkuru tubagezaho. Ni inkuru ziba ari ngufiya, inkuru zo kuganira, ariko nta nkuru burya ibidafite icyo igamije kutwubaka mu nkuru tubagezaho uko biri kose. Inkuru ngiye kubagezaho rero ni inkuru nayo ibabaje ariko ifite isomo rikomeye cyane. Yagize gutya ajya muri resitora agiye gushaka icyo kurya, barabimwima kubera ukuntu yasaga, baramusohora. Uti byagenze gute rero? Ni umwana w'umukobwa muto uri mu kigero cy'imyaka 10-13 gutyo. Agize gutya atungukira kuri resitora yambaye imyenda isa nabi, ubona ku maso afite inzara, ashonje, ananiwe, ubona ko ubuzima bwamugoye. Yinjira muri resitora, ariko akimara kwinjira muri resitora bari muri resitora bose baratangara, baramureba, bareba ukuntu asa, babona nyine bamwitegereza bose, ubona basa nkaho batunguwe n'ukuntu umuntu usa gutya. Aragenda aricara, ushinzwe guseriva araza aramureba ati wa mwana bimeze gute? Undi ati inzara iranyishe, asubirayo ngo amuzanire icyo kurya. Manager w'iyo resitora akibibona araza n'umujinya mwinshi ahita avuga ati wa mwana usohoka hanze. Aramusohora, yamusohora nyine amwirukana. Bibi cyane kumwe umuntu ashushubikanye umuntu ati mvira aha mvira aha. Amubwira ati sohoka, ntabwo twebwe hano tujya twakira abantu bameze nkawe, njya gushakira ahandi. Umwana arasohoka, agahinda ari kose, inzara ari yose, umunaniro. Aragenda yicara hafi y'iyo resitora, aricara arigunga. Ariko mu minota mikeya umwe mu baseriveri bo muri iyo resitora ahita aza amusanga aho ngaho. Aramubwira ati rwose wa mwana w'umukobwa we umbabarire, ntago ntacyo nari mfite nakora kugira ngo mbashe kuba naguha icyo kurya mu gihe wari ugikeneye. Ati ariko basi hano mfite ibiceri, akora mufuka akuramo ibiceri, ati hano mfite ibiceri, basi emera mbiguhe ugende urebe resitora wajyamo ushaka icyo kurya wongere ugira akabaraga. Ati kora, ntabwo nashoboraga kuguha icyo kurya mu gihe manager yari yabyanze, yashoboraga kuba nanjye byankoraho. Nuko umwana ati wa mugabo we rero ntabwo icyo nkeneye ari ibyo biceri, atabwo icyo nshaka ni telefone, ndashaka telefone ngahamagara. Ati guhamagara gusa? Undi ati nibyo nkeneye. Amutiza telefone ati wa mwana uhamagara umuntu wese wumva ushaka, nguhaye iminota rwose nka 30 yo guhamagara abantu bose wumva utekereza yuko hari icyo bakumarira. Ahita ahamagara avugana n'umugabo kuri telefone amubwira ati ndaha ngaha bimeze gutya na gutya. Ahita asubiza wa musore, umusore witwa Henry, amusubiza telefone aramubwira ati ntacyo, urakoze cyane, wakwisubirira mu kazi. Ati iminota mike baraza kuntwara, nari mpamagaye bagomba kuza kuntwara. Hashize nk'iminota nka 15 atangira kuza ubukonje, imiyaga ari yose. Wa museriveri akuramo ikoti yari yambaye aryambika wa mwana, amubwira ati ngaho ifubike noneho, kuko nanjye iryo koti ariryo nkoresha mu kazi, reka ntegereze mama wawe cyangwa se uje kugutwara aze akujyane, hanyuma unsubize nanjye ikoti ryanjye kuko ndaryifashisha nyine muri aka kazi mba ndimo. Nuko bagumaho barategereza mu minota nka 15-20 gutyo, hahita hatunguka imodoka nziza cyane, za modoka zihenze, ivamo umugabo araza ahita ahoberana na wa mwana, amubwira ati mwana wanjye ihangane, amusori arimo ararira afite agahinda kenshi, ahita amushyira mu modoka baragenda. Wa musore rero asigara aho ngaho yayoboye ibyabaye byamucanze, akibaza umwana wasaga kuriya ushonje wabuze epfo na ruguru, kuba aje agatwarwa n'umuntu bigaragara ko ari umukire biramuyobera, ariko ntiyabitindaho yisubirira mu kazi arakora. Nyuma y'iminsi itatu rero wa mwana w'umukobwa azana na papa we. Ikigaragara ni uko papa we nyine yari umukire, ahubwo icyo abantu bari batazi cyangwa se icyo tutari twasobanukiwe ni impamvu yari ari muri ubwo buzima bubi gutyo. Nyuma y'iminsi rero itatu papa wa mwana ndetse n'uwo mwana bagarukana kuri ya resitora, baraza bambaye neza, umwana yambaye neza ku buryo nta n'umuntu washoboraga kumumenya, yaba manager yaba aba seriveri bose bari aho ngaho, nta n'umwe wari gupfa kumenya ko ari wa mwana. Baragenda bicara ku ntebe, bakimara kwinjira aba seriveri barayagara, kumwe bayagara babonye abantu basa neza, baraza bati tubakirize iki? Umugabo ati njye ntabwo nje hano kurya, nta n'ubwo njye n'umwana wanjye tuje hano kurya, ahubwo turashaka kuvugana na manager wanyu. Nuko manager araza ati nari mbitabye boss. Ati niwe manager hano wakoraga management mu minsi itatu ishize? Undi ati ni njyewe rwose, nta n'ubwo ari itatu gusa ahubwo mpamaze igihe kinini, mpamaze hafi umwaka wose, na n'ubu ngubu ni njyewe uri kuhakora. Ati okay. Ati niba ari uko bimeze rero nagira ngo nkubwire yuko kuva uno munsi urirukanwe, wirukanwe mu kazi kawe. Undi ati se nirukanwe kubera iki?
wowe unyirukana urinde umbwira ko nirukanwa akora mu mufuka akuramo ikarita amwereka amazina ye ukuntu abakire bagenda bagakira bakubaka ama business hirya no hino ugasanga afite ama restaurant ama hotel ku buryo ubusanga ari n'abakozi batazi boss wabo ari ukubona bakora gusa n'uyu rero yari mu rwego ntabwo yari azi boss we ariko yari amuzi izina ariko atari yamubona abonye carte abona ni boss we ahita agwa mu kimwaro araseba aramubaza se unyirukane iki aramubwira ati umwana wanjye uyu mwana wanjye ureba mu minsi 3 ishize yari ari mu nzira ari gutembera ahura n'abagizi banabi bamwambura ibintu byose bamwambura telefone bamwambura amafaranga bamwambura ishakosha bamwambura imyambaro kugeza ubwo yaje gucupira aburepfo na ruguru ahungira kuri restaurant ya papa we ariho hano kugira ngo arabe uko mwamusayidira mukamuha icyo kurya akabara na telefone yo guhamagara byibuze kwa ngo tuze kumutabara ati umuntu wamufashe nabi cyangwa se umuntu wamujugunye ni wowe naje gusanga rero mu bakozi nkeneye ntabwo nkeneye umukozi umeze nkawe ntabwo nkeneye umukozi udafite ubumuntu mu manager aramwaragurika azingutwe aragenda ariko mbere uko agenda aramubwira ati uwitwa Henry ni uwuhe Henry ni wa museriveri yari bere mu kazi kari guseriva aramubwira bati hari umu boss ugushaka agiye asanga no mu boss nawe arebye ka kandi abona rasa nkukibuka ariko ntiyamenya neza kari koko umuntu yambaye neza ahita hinduka arangije aramubwira ati Henry uyu mwana wamwibuka undati si neza ariko ndabona sa nk'abakiriya bajya baza hano menye atari ubwa mbere muhaje ndati ntago ari ubwa mbere tuhaje ntago ari cyo bisobanuye ahubwo uyu mwana haraho wamutabaye igihe byari bikomeye umwana ahita amwibutsa yibuka yuko rero waje kumuha ikote ryo kwifubika yibuka ko rero waje kumuha telefone agatelefone ababyeyi be nuko boss aravuga ati rero umuntu ufite ubumuntu nkawe niwe nkeneye mu kazi kanjye niwe nkeneye ko ayobora business yanjye njye muyobozi mukuru w'iyi business mukoramo ubwo impano nguhaye nuko nguhinduye manager mukuru muri aka kabari amene yumbaye ngo muri aka kabari muri iyi restaurant nuko nguhinduye manager mukuru kandi n'umushahara wahembwaga ndawukuba kabiri umuhungu wacu rero ahabwa promotion gutyo kubwo kugira neza adafite ikindi kinagambiriyeho isomo rero naryo ahangangira ngo muraryumva nuko kugira neza byanze bikunze birakugaruka kugira nabi byanze bikunze birakugaruka hari ihame bita karma ihame rya karma rivuga yuko mbabaza nawe ejo bundi bazakubabaza wenda si uzakubabaza ariko nundi uzakubabaza ngirira neza ejo bundi bazakugirira neza bishobora kuba atari jyewe ariko bikazakorwa n'undi muntu utatekerezaga yuko yabigukorera kubw'iyo mpamvu rero kubw'iryo hame rya karma iyo uramutse ubashe kuryumva no kumva agaciro karyo no gufata ingero zabo byagiye bibaho byahita biguha isomo ry'uko utakagombye kwitwara nabi imbere y'umuntu utazi yava niyajya byagombye kukwereka yuko utagombye gutreatinga umuntu urimo urajajinga ibyo ubona inyuma kuko ntabwo ubuzi uwo muntu ngo azavamo iki gira neza rero uzabisanga imbere nugira nabi uzabisanga imbere nabyo ubyiturwe n'undi muntu utazi mu buryo butandukanye mbere yuko rero ufata igikorwa runaka mbere yuko utangira kugira ikintu ukora runaka ku muntu wundi ni byiza yuko ubanza gutekereza ukarwanya ikibi kikajya ku ruhande ugashyigikira icyiza kikaba aricyo cyiza mbere yuko ikibi kiganza icyiza mu mikorere yawe cyangwa se imivugire yawe nuko iryo somo ryumva nawe ufite icyo wakura muri no nkuru wabitwandikira muri commentaire hasi kugira ngo tubisangire tubashe kuba twagenda twungurana ibitekerezo ndetse no gukomera no gushika mu mibereho myiza nyine yo muri ubu buzima ugira ibihe byiza murakoze. Bahinzi borozi ndetse namwe mwifuza gutunganya umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi bafitiye inkuru nziza Gisabo Creative Industries ni rwo ruganda rubakorera imashini zifite ubwo bushobozi babakorera imashini zitunganya ubwatsi bw'amatungo bubisi ndetse n'ubwumye babakorera imashini zihungura zikanakubora ibigori zisya amasaka imyumbati insenda ubunyobwa amamera soya ndetse n'ibindi niba ukeneye izi mashini rero bahamagare kuri 0788 31 25 21 cyangwa 0788 28 99 34 Gisabo Creative Industries igisubizo mu gutunganya ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'umusaruro ubikomokaho